Yesashimwe Mena Ari musengero ndabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma nabaza kwikira ijambo ry'Imana kuri kwizera Yesu TV nange ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Amen Tugiye kuva ku magambo aryoshye cyane kandi ashimishije kandi umuntu wese agiye kugiramo inyungu ubushize twavuze ku magambo n'ubundi akomeye tuvuga yuko mu byukuri umuntu ukijijwe akwiye kumenya ko akijijwe Yohana ndetse bavuga ko ahisemo kubyandika kugira ngo abantu bamenye ko bakijijwe mu gihe bizeye umwami Yesu mu gihe bizeye Yesu nk'umwami n'umukiza bakihana ibyaha byabo byose Yohana yababwiye ko bakwiye kumenya yuko bakijijwe ko ari abana b'Imana uyu munsi ndashaka gusa nk'uwinjira muri iri jambo kuko ahantu nta by'ingenzi cyane abantu bakwiye gusobanukirwa ngiye kujagajaga ku buryo umuntu amenya agakiza icyo ari cyo n'impamvu dukwiye kumva ko dukijijwe kandi tukabyizera kandi tukaba confidence ko dukijijwe ntabwo ukwiye kumva ko ukijijwe cyangwa udakijijwe dukwiye kumenya ko dukijijwe dushingiye ku ijambo ry'Imana kandi tukabigendera mbese tukagenda nk'abantu kuko bazi ko bakijijwe Amen. Amen. Kuko dukwiye kuba abantu dukomeye mu byo twemeye. Dukwiye kuba abantu dukomeye kubera uwo twemeye. Amen. Ariwe Yesu. Ngiye gusa nk'uwihutisha ibintu ariko mvuge ukuntu umuntu ashobora gukizwa. Hari umuntu umwe wagize iyerekwa ajya mu ijuru ariko agiyeyo asaga ku muryango hicaye Petero intumwa Petero noneho Petero avuga ati stop ugiye he ndashaka kwinjira mu ijuru ndatiburetse gatoya ndatari ko nabishakaga rwose cyane atari ko kandi ati ndi mukumva abantu bari guhimbaza Imana noneho uwo muntu agira amatsiko yo kumenya abo bantu noneho abaza Petero ati se abo bantu ndimo kumva bahimbaza Imana baba hari abasengera muri kiliziya gatolika bagezeyo Petero ati oya ntabwo ari abasengera muri kiliziya gatolika bagezeyo ntabwo ari bo none se abo bantu ndimo kumva amajwi yabo bari guhimbaza Imana abo bantu se ni abasengeraga muri egilize ya Pentekote Petero ati oya ntabwo ari abasengeraga muri egilize ya Pentekote umuntu yumvagiza amatsiko cyane none se ni abasengeraga muri metodiste Petero ati oya none se ni abasengeraga mu mabatiste se Petero ati oya nese abo bantu ndimo kumva kuri mu kumpakanira ayo madini yose ni abasengeraga se mu badivantisite Petero ati oya umugabo uwo muntu nyine avuga amadini yose umusinga yavuze yose abangirikani Petero amubwira ati ntabwo ayo madini yose mu kuvuga nta bantu barimo hano bajemo kubera ko basengeraga muri ayo madini atahubwo abantu urimo kumva bahimbaza Imana ni abakijwe n'amaraso ya Yesu kubwo kumwizera nk'umwami n'umukiza umuntu noneho arasobanukirwa ati ese burya kujya mu ijuru ntabwo biterwa n'idini ahubwo biterwa n'uko wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ukamwizera gutyo Petero ati ngibyo ubwo rero nashaka kugira ngo ibintu bimfashe gusobanura agakiza icyo ari cyo n'abazajya mu ijuru bariho nawe wumve niba uzajyayo cyangwa niba utazanajyayo kuko ni ibintu byangombwa cyane aya magambo ubwo mpereye ko navuze ubushize
nababwiye ko Imana ifite igitabo cy'ubugingo yandikamo umuntu wese wemeye kwizera umwami Yesu akamwemera mbese akamwizera nk'umwami n'umukiza uwo muntu akira n'ibyaha bye byose. Nababwiye ko uwo muntu Imana imwandika mu gitabo cy'ubugingo. Nababwiye ko Imana yacu ntabwo ari Imana yemeze nk'umupolisi warayubikiriye ngo irebe ko umuntu yagwa mu cyaha none ihite imusiba. Ntabwo Imana yacu ari Imana isiba umuntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo n'Imana yacu ni Imana yandika umuntu mu gitabo cy'ubugingo kandi wakwandikamo ukagumamo. Nasobanuye neza ko abantu uko duteye ntabwo twubaha Imana kimwe, hari abubaha Imana rwose cyane, hari n'abandi ubona bacumbagira rwose, ariko bose kubera ko bizeye umwami Yesu bose n'abana b'Imana ko bamaze kujya mu gitabo cy'ubugingo, bamaze kuvuka ku byago bwa kabiri, bahindutse abana b'Imana, abo bantu bari mu gitabo cy'ubugingo forever, ntawe uzabavanamo, ntabwo Imana isiba umuntu. Ntabwo Imana ifite buranko yo gusiba umuntu mu bintu Imana ifite itunze, ntabwo ifite akantu gasiba umuntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Ntabwo yateguye. Ntabwo yateguye kubera yuko Imana yacu ni Imana idukunda cyane. Ikintu nshaka kuvuga kuri aya magambo, ntabwo umuntu akizwa inshuro zirenze imwe. Umuntu akizwa inshuro imwe, ntawe akizwa inshuro ebyiri cyangwa eshatu cyangwa zingahe, umuntu akizwa inshuro imwe gusa. Ntabwo umuntu yakira Yesu mu bugingo bwe inshuro nyinshi, ahubwo wakira Yesu mu bugingo bwawe inshuro imwe. Kuko Yesu yinjiye muri wowe ntabwo avamo. Nibyo Yesu yavuze ngo ngo sinzabasiga kandi sinzabahana na hato. Iyo Yesu agize amahirwe ukamwemera, yinjira muri wowe kandi akagumamo. Amen. Bityo rero iyo yinjiye muri wowe akagumamo, uba ufite ubugingo buhoraho nk'uko twabibonye muri ubushize Yohana 3:16. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo azahabwe, ahubwo ahabwe. Iyo wizeye umwami Yesu utangira ubugingo uhoraho ukimwizera gutyo. Ubugingo uhoraho ntabwo tuzabubona kera kandi twamaze kwizera Yesu, ahubwo iyo ukizera umwami Yesu akukanya uhita utangira ubugingo uhoraho. Niko ijambo ry'Imana rivuga, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe, ni present, ahabwe ni ukuvuga ngo ako kanya nyine uwo muntu yizeye umwami Yesu ahabwe, uwo muntu ahabwe, ntabwo azahabwe, ahabwe ubugingo buhoraho. Twarabutangiye kandi ntawabukwaka, kuko Yesu niko cyamuze kugira ngo aduhe ubugingo. Iyo umwizeye utangira ubwo bugingo ako kanya ukimwemera. Ni ukuvuga ngo utangira ubugingo buhoraho tukiri muri uyu mubiri iyo twizeye umwami Yesu. Ayo ni amagambo meza cyane. Ubushize nababwiye nyine ko Imana yacu idasiba, kandi mbabwira nyine ko umuntu iyo yizeye umwami Yesu akwiye no kubimenya. Hanyuma nkomoza ku bijyanye na kamere ziba mu muntu. Ubundi iyo umuntu atarakira Yesu mu bugingo bwe, aba afite kamere imwe gusa, kamere ya kera, kamere ya Adamu, kamere y'icyaha niyo aba afite gusa. Noneho iyo uhisemo kwizera umwami Yesu umwami n'umukiza, Imana ikoherezamo kamere yayo, kamere y'Imana, ubwo zikaba zibaye zingahe? Zikaba zibaye ebyiri. Ni ukuvuga ko umuntu udakijijwe aba afite kamere imwe, ariko umuntu ukijijwe aba afite kamere ebyiri, hari ya kera iba itagiye, hakaba n'iyindi y'Imana ije muri we. Ushatse wanavuga gutya muri aya magambo, ushobora kuvuga uti umuntu udakijijwe apfa inshuro ebyiri. Apfa mu buryo bw'umubiri ubungubu nyine dusanganywe, uyu mubiri dufite, akazapfa no mu buryo bw'ubugingo, apfa inshuro ebyiri. Noneho umuntu ukijijwe we apfa rimwe gusa.
Bon, maybe I wouldn't have gone to Gusins, I don't go on a call of Gupfa. I'll call to the Gupfa to get a good show, Monarchy Ruby, up Fadime Gusa, Rupfusa, and Gumovie, I can have a proof we take. Well, we will be with John B. Udachi's way. Avocation with ako muno kijijwe we avuka ubwa kabiri nubako avuka inshuro ebyiri agapfa inshuro imwe avuka kubabyeyi ngo ndavuga muno kijijwe avuka kubabyeyi hanyuma akabyarwa nanone n'Imana ubwa kavuze inshuro ebyiri cyangwa cyabya ubwa kabiri ubwo none akazapfa urupfu gusa rumwe rw'umubiri ubwo muno kijijwe ndetse ibi ni bako mu gukora gusinzira ntabwo uvuga ko ari ubupfu ugura numva ko abantu turi muri isi ariko dutandukanye buryo nubwo umuntu reba undi akabona ni kimwe ariko burya ntituri kimwe mu buryo bw'umwuka cyangwa se uko Imana tubona ntabwo abantu baba bameze kimwe hanyuma twavuze kuri kamere dusanga ko kamere ya kera ari udakijijwe ari n'ukijijwe twembi tuyihuriyeho ariko aho bitandukaniye ni uko ukijijwe wakiriye se mu bugingo bwe aba yakiriye kamere y'Imana iza muri we ikaza kurwanya kamere ya kera iba muri wa muntu ukijijwe ubwo noneho gusubwa kwacu rero gusubwa kwacu ni uko kamere y'Imana ihora inesha kamere ya kera nyine noneho umuntu akagusanga arangwa no gukora ibyiza kubera ko kamere y'Imana iri kudomina iri gutsinda kenshi noneho uko itsinda kenshi niko umuntu ubona ko akizwa yagenda itsinda gake bitewe n'umuntu nyine nabyo nabi bisobanuye ubushize ukabona umuntu akizwa gake gake ubanga abakizwa mu byo kuri ukabona bafite kuko imbaraga zo mu gakiza nyinshi burya babaha amahirwe kamere y'Imana kugira ngo itsinde kenshi cyangwa se igihe cyose ahubwo noneho ukabona umuntu koko akizwa kurusha uwundi hakaba n'abandi bakizwa rimwe batsindwa cyangwa se batsindwa urebye kenshi ugasanga kamere y'Imana ntibayiha imbaraga nyinshi noneho ntigende itsinda buri gihe kuko umuntu nta ribitire aho ubogamiye niho watsinda iyo kamere y'Imana uyihaye shanse nyinshi zo gutsinda nibwo uboneka nk'umuntu ugenda ukizwa cyane kuko nyine uwo uyifasha burya kamere y'Imana tujya tuyitiza umurindi tukayiha ibyo kurya tukayihagaburira mbese ikagira igatsinda kenshi kuko umuntu Imana yaduhaye umudendezo ntabwo Imana ikoresha igitugu iyo Imana uyihakaniye ntabwo Imana ikoresha ingufu ntivunda akenshi ntabwo Imana ivunda niyo mpamvu rero burya ukwiye guha kamere y'Imana chance amahirwe menshi yo gutsinda kandi nibyo tubikora akenshi mu by'ukuri dufata ibihe byo gusenga cyane cyane dusenga twirije ubusa burya biha imbaraga cyangwa se bitera bituma Imana ibona kubikora neza muri wowe yisanzuye ku buryo ugenda utsinda kenshi uniyenda unesha kenshi ubwo rero ibanga ry'abantu dukijijwe ni ukugira ibyo gusenga bihagije ndetse tukanyuzamo bishoboka rwose tukajya twiriza ubusa kuko ko wishonjesha uko umubiri wawe usonza niko ubugingo bw'umwuka bubyibuha cyangwa uko usonza utari uko wisho iyo wiyimye ibyo kurya iyo wirije ugasonza mu mwuka w'ububyibuha ubwo iyo ubyibuha inda kubera ibyo kurya ubyaye buri gihe utiriza ubusa ubugingo bw'umwuka bwo buba bwananutse mu by'ukuri dukora ikinyuranya kenshi cy'ukuri kw'ibintu uko wishonjesha wiriza ubusa usenga niko ubyibushya ubugingo bwawe bw'imbere none uko ubyibuha inda niko unyunyuza ubugingo bwawe bw'imbere ubwo rero mu by'ukuri kwiriza ubusa birafasha bituma ugira imbaraga zo kunesha icyaha imbaraga zo gukizwa nyinshi harimo ibanga mu gusenga mbese niyo mpamvu Yesu yavuze ati bene umudayimoni nta kindi kimuvanamo abahagishwa ba Yesu bari birukanye umudayimoni yanze kugenda noneho
umubyeyi w'umwana arabaza ati se kuki abaza Yesu ati kuki abigishwa be byabananiye kwirukana umudayimoni Yesu arabwira ati babigishwa be mwe uyu nguyu umudayimoni nta kindi kimubasha uretse gusenga no kwiriza ubusa ubwo rero kwiriza ubusa bituma ubugingo bw'imbere bubyibuha nubwo wumva usonza ariko bubyibushya ubugingo bwawe bw'umwuka ibyo ni ibanga ubwo rero nashaka kuvuga yuko kamere ya kamere tuba tuzifite ari ebyiri ariko iyo usenga kenshi bituma ugira imbaraga zo kugenda unesha kuko Imana ibasha gukora cyane kuko uyihaye shansi yo gukora cyane muri wowe bituma ugira imbaraga zo gutsinda ibyaha no gukizwa cyane no kubera neza mu maso y'Imana ariko kamere yakerwa ibigihe ariko idafite imbaraga kuko wayibujije amahwemo kubera nyine yuko wahaye Imana amahirwe yo kugira ngo kamere yayo ikorere muri wowe ku buryo bufatika ndagira ngo nsabe umukozi w'Imana andi bako yiteguye azadusomere ahantu hatoya noneho tugire icyo tuvuga mu bijyanye n'uyu munsi ijambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bwiswe bwanditswe na Yohana igice cya 16 reka dusome umurongo wa 8 gusa ubwo azaza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka amen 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 wakoze cyane usibye neza ubwo azaza ubona umwuka wera uvugwa ahangaha ubwo azaza azemeza abantu iby'icyaha azatsinda abantu ku by'icyaha ntabwo bavuze ibyaha bavuze icyaha ndagira ngo uyu munsi mwige ikintu gishyashya hari abatari babizi hari ibyaha abantu birirwamo ibyaha abantu bakora rwose kenshi hato na hato ni na byinshi ariko hakaba n'icyaha ahangaha ikivuzwe ni icyaha ntabwo ari ibyaha ngiye no kubabwira impamvu umuntu ukijijwe atazarimbuka ni uvuga ngo ntabwo umuntu azarimbuka kubera ko yakoze ibyaha twese tubyirirwamo tubyivurugutamo twese ahubwo umuntu azarimbuka kubera ko yakoze icyaha tugiye gusobanura ibi bintu umwuka arango naza azatsinda abantu ku byerekeye icyaha noneho icyo cyaha bakihane icyo cyaha iyo ukihanye nibyo twita kwizera umwami Yesu wandika mu gitabo cy'ubugingo kuko wihanye icyaha ntabwo ari ibyaha wihanye icyaha ndetse ahandi muri Yohana wa mbere igice cya gatatu umurongo w'icyenda muri bibiliya z'ikinyarwanda babyanditse ntibatiraduje neza cyane nk'uko biri mu zindi ndimi ariko ahandi baravuga ngo umwana w'imana ntakora icyaha icyo cyaha rero nicyo tugiye kuvugaho urebye uyu munsi ubushyo nabwiye nyine ko mukwiye kumenya abakijijwe ko mufite ubugingo buhoraho impamvu nabivuze nashingiye ku ijambo ry'imana ari bigiye gushimangira aka kanya impamvu mugomba kumenya ko mukijijwe kandi ko mutazarimbuka ni uko mudashobora gukora icyaha icyo cyaha rero mu by'ukuri nicyo gihatse agakiza k'Imana icyo cyaha ni icyaha cyitwa kutizera kutizera Yesu icyo cyaha ni kimwe gusa icyo cyaha umuntu wakijijwe ntabwo abasha kongera kugikora kandi icyo cyaha iyo umuntu akihamye mu gihe cyo kwizera umwami Yesu ya kamere y'Imana yakujemo zikaba zabaye ebyiri
nabwiye Kristo amakozi bazirwana impamvu dushaka kurimbuka nuko muri wowe kamera y'Imana iri muri wowe idashobora kurimbuka nubwo impanda nivuga kubera kamera y'Imana iri muri wowe iyo kamera y'Imana iri muri wowe niza kuzamura yakira itakara niyo umuntu apfuye akijijwe kamera y'Imana upfuye ukijijwe ufite ntabwo iyo ntibipfuye ariko kamera y'icyaha ntabwo kibasha gukora ibyaha mu by'ukuri ibitaye agaciro ntubu gisambanye ntubu kibye wowe wapfuye nyine kamera ipfana n'umuntu upfuye noneho kamera y'Imana upfanye kuko ntipfuye iyo ntipfa iyo nizana kuzamura bityo rero umuntu ukijijwe ntashobora kurimbuka kubera ko muri we yibitsemo ikidapfa amen turapfa kamera za kera za Adamu kamera ya Adamu igapfana natwe mu buryo bw'umubiri ariko kamera y'Imana yo ikomeza kubaho iyo niza dukize ari na mwe tubwira abantu bati nyaboneka mwakira umwami Yesu ni ukugira ngo bibikemo ikidapfa nupfa hapfe kamera y'icyaha banayihambe ariko kamera y'Imana yo ikujyane nababwiye ko Yesu ageze hari yamaze gupfa akagira ikuzimu yatse Satani imfunguzo avanamo abera bose aho bari bafungiye aho ngaho muri Hadesi aho ngaho niho bajyaga bose ubu ngubu iyo umuntu apfuye akijijwe ntawe ujya aho hantu kuko Yesu yasize ahakubuye avanyemo abantu be bose noneho ubu ngubu umuntu iyo yapfuye akijijwe ntajya aho ngaho bajya muri paradiso ahategerereje kuzumva impanda ubwo kamera ya kera ijyana na nyirayo mu gihe cyo gupfa ariko kamera y'Imana tugakomezanya amen ubwo nuvuga ngo gupfa kuri twebwe niho haba tutanabitinya cyane rwose ni uko iyo dupfuye kamera y'Imana yo tugakomezanya hanyuma kandi impanda nivuga nabwo n'ubivuze nonaha kamera y'Imana iri muri twebwe yatuzamura indigatakara amen bityo rero Yohana arandika ati ibyo ndabibandikiye mumenye yuko abizeye izina ry'umwana w'imana mubimenye rwose yuko mufite ubugingo buhoraho iyo wizeye umwami Yesu utangira ubugingo buhoraho uwo mwanya ukimwizera nibyo twabonye nko kugira ngo umwizera wese atarimo ahubwo ahabwe iyo kamera y'imana ibije muri wowe ihoraho ibikujemo mwamutangiranye do forever ndetse kandi tugasoma ngo twashyizeho ngo ikimenyetso cy'umwuka wera ngo nk'ingwate nka kashe ni ukuvuga ngo iyo ukijijwe hari ibintu bikorwa ako kanya wowe icyo uba ukoze ni ukwizera umwami Yesu gusa ibindi bikorwa n'Imana turezwa twirwa abakiranutsi turacungurwa dushyirwaho kashe y'umwuka wera adoption tuba abana b'Imana duhinduka abana b'Imana ibyo byinshi bikorwa aho kanya bikorwa n'Imana kubera ko wemeye Yesu nubwo icyo dukora ni kimwe gusa ariko Imana igakora byinshi tutagira ubugingo buhoraho icyo gihe iyo twemeye Yesu mu gitabo cy'ubugingo tukandikwamo kandi dusibwe kamera y'Imana itwinjiyemo ituvamo ni nawe tuzakomezanya iteka ryose bityo rero abantu bakijijwe dufite umugisha udasanzwe turi muri iyi si ariko twicaranye kamera y'Imana muri twebwe izatujyana aheza kandi idashobora kutuvamo hanyuma hari abantu bakunda kujya wenda ibintu by'impaka ubundi iyo dusoma hariya ngo abana b'Imana ntibakore ibyaha rwose muri Yohana mbere gatatu mirongo icyenda mu ndimi zindi mu gifaransa bavuga ngo enfant de Dieu ne pratique pas le péché ntabwo umwana w'Imana yimenyereza gukora ibyaha cyangwa se
ntabwo ubuzima bw'umuntu ukijijwe ari ubuzima buryoherwa n'ibyaha ahubwo n'ubuzima burwanya ibyaha niyo kiguyemo birakubabaza nigeze kuvuga igihe kimwe ko iyo ingurube natangiye ku ngurube n'intama intama iguye mu byondo iba jene donc ivamo vuba vuba uko ushoboye kose kugira ngo iva mu byondo kuko iba yumva itagiye ahantu hayo ariko ingurube yiguye mu byondo ahubwo naho bitageze hose hose irabihasiga kuko ni ingurube nyine rero umuntu akirirwa yabwiye mu cyaha ni hagisi ndabagize biranamubabaza cyane biramubabaza akihana bikamubabaza cyane kuko nta muntu akirirwa agihedwa n'ibyaha n'ibyaha bagize bityo rero umuntu akirirwe yanga ibyaha arwanya ibyaha ndashaka kubabwira ko kuba tuzi yuko dukijijwe ntabwo twemera ko tujya mu byaha kubimenya ni byiza rwose ariko ntabwo twemera gukora ibyaha nta nubwo dukwiye kuryoherwa n'ibyaha nta nubwo byaba ari byo biramutse bikuryoheye byaba waba udakijijwe ahubwo niko navuga kuko umuntu ukijijwe yanga ibintu byose bimuteranye n'imana bityo rero dukwiye kuba abantu tuzi ko dukijijwe ko tukanga n'icyaha mbese tukabangamira icyaha mu buryo bushoboka bwose bibiliya ivuga ko ngo dukwiye kuba abapfuye ku cyaha umuntu wapfuye ajya yumva umuntu wapfuye ntabwo yumva umuntu wapfuye biba byahagaze paul niwe wavuze ngo iby'isi mbibona nk'ibibambwe nabyo bikambona nk'ubambwe ndetse mbibona nk'amase mbese avuga rwose ko abibona nk'amase ahandi bavuga amazira ntoki urumva umuntu rero wa umuntu upfuye ku cyaha ntakwiye no kucyumva ntabwo icyaha cyaguhamagara ngo nuramuka wumvise icyaha kiguhamagara buryo uzaba utapfuye kuri cyo abanyeshuri twiganaga muri high school ukunda gusakuza muri dorotwari noneho aba ikibazo rwose bakaba bati uriya munyeshuri rwose yatunaniye noneho igihe kimwe n'ubundi arasakuza siriveya yumva wa munyeshuri arasakuje ntabwo ugiye kuvuga mu izina ngo kanaka mbese ko tuyido ngo urasinziriye ngo wije do ngo udasinziriye bahita baza baramusohora amajyana bati urasinziriye none se ko tuguhamagaye ukitaba waba usinziriye gute kandi ukanyitaba bahita bamujyana hanze nyine yari hanze icyo gihe ngo ese urasinziriye ngo udasinziriye bati kabona umuhero urasinziriye gute kandi witabye wigana natwe iyo icyaha kiguhamagaye ukacyumva burya ntabwo uba upfuye kuri cyo gupfa ku cyaha ni cya gihe kivuze ubuhuha kivuga amatwi yawe ntacyumve niko gupfa ku cyaha ariko iyo kivuga ubu nakumvise burya uba utapfuye kuri cyo abakijijwe dukwiye kuba abapfuye ku byaha iyo kivuze ukumva burya ni ukuvuga ngo haba ari ikibazo icyo gihe haba ari ikibazo kuko kiravuze uracyumvise ni ukuvuga ko kiracyafite ubuzima muri wowe ubwo imana ishimwe cyane nategereje kuvuga kuri aya magambo nashatse kuvuga ko kuri imana yacu ntabwo ari nk'umupolisi ntabwo umeze nk'umupolisi ngo yitegure buri gihe yitegure uburyo yasiba umuntu ngo be bishimishije ko yasiba umuntu ntabwo imana yacu ihora ari sitadibaye gusiba umuntu weya ntabwo ari byo imana yacu ni umubyeyi amena rwose imana yacu ntabwo ari umupolisi ntabwo uzi ko abapolisi ari babi oya ndashaka kuvuga ko imana yacu ntabwo ihora yubikiye ngo isi w'umuntu kandi iyo ushimishwa no kwishyura isi by'umuntu oya ntabwo ari byo ikindi navuze yuko iyo umuntu apfuye kamera ya kera irazima cyangwa nayo iba ipfuye ipfanye nawe ariko kamera y'imana yo barakomezanya ni neza muzamura mugeze mu ijoro impande yamutse ivuze tukiri bazima gutya kamera yakira ahita itakara ako kanya tukazamukana na kamera y'imana
iri muri twebwe kuko yo ntipfa amen nta kiba hanyuma twasanze ko hariho ibyaha akabaho n'icyaha ibyaha ni ibyaha nyine abantu bakora muri rusange tuzi ariko icyaha bibiliya ivuga ni icyaha kimwe rukumbi ruba ngo umuntu uzarimbuka ntagaza abazize ibyaha ahubwo azabazize icyaha icyo cyaha rero twasanze ari iki ari ukutizera Yesu kutizera Yesu nicyo cyaha cyonyine kizarimbura umuntu cyonyine ntagabane zakubaza ngo ugiye kurimbuka kubera ko wibye cyangwa kubera ko wasambanye cyangwa kubera ko warwanye ntabwo abantu bazazira ibyo ngibyo icyaha abantu bazazira ni uko imana izakubwira ko bakubwiye Yesu bakakubwira ko ari we wenyine nzira ijya mu ijuru bakakubwira ko Yesu wenyine amaraso ye ariyo yabaye igitambo ku banyabyaha ku bantu bose bakakubwira ko Yesu ni umuhungira uraba ucitse urupfu bakakubwira ko Yesu ukwiye kumwizera nk'umwami n'umukiza ukwiye n'ibyaha byawe byose ntibabikubwiye ndati barabimbwiye kubera ko utamwemeye rero icyo kintu cyonyine nicyo uzize impamvu rero ni iyi iyo wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ni wowe ushoboza no kugenda uva mu byaha urumva urufatiro ni uko wizera umwami Yesu iyo utamwizeye rero fondasiyo y'ibyo ukora byose iba ipfuye hari abantu bari mu madini atandukanye bakora imirimo myiza hari amadini menshi afasha abantu afasha abakene asura abarwayi sinshaka kuvuga amadini nabi ibyo ni byiza kubikora gutyo ariko burya wubatse inzu udafite fondasiyo amaherezo irasenyuka fondasiyo y'umuntu uzi ubwenge ikwiye kuba Yesu nk'izo pabwo igihe kimwe kufasha amazero menshi amazero ageze nko ku icyenda iyo ugize gutya ngo bihwanye na hirya waneka ko bihwanye na zero amazero akurikiranye icyenda ahwanye na zero ariko iyo ufashe ayo mazero icyenda cyangwa yerekanye ivuga atandatu amazero atandatu hano ukabanza rimwe biba na miliyoni numva rimwe riha agaciro amazero yose akurikiyeho bikaba miliyoni ariko nta rimwe ryabanje biba zero ubwo nuvuga ngo ubuzima bufite Yesu ni ubuzima bufite rimwe ibanziriza amazero akurikiyeho naba menshi bizaba ari byiza cyane ariko habanza rimwe ariko niba nta rimwe ibanjije byose ibyo ukora byose ni zero fondasiyo yacu ikwiye kuba Yesu ikwiye kuba Yesu hari abantu bajya bajya impaka yenda nzabwishaho ikindi gihe kugira ngo tutatwara umwanya bakabata ariko nubwo pasi bavuga ngo abantu biziye umwami Yesu ngo ntabwo bazarimbuka ngo tubimenye ngo biranditse ko tuzi umuntu tujye tubona abakirwa muri za 80 wirirwa yasinze tumubona hirya no hino inzoga zamwishe ndetse tukumva ko hari ibyaha yakoze bimwe na bimwe ubu nawe azajya mu ijuru hari abantu nubwo ushobora kureba ukabona ko bavuga uti ntibazajya ukwishyurira amaso asanzwe ariko hari icya buryo ujya umuntu atakora amen burya wa muntu uramutse umubajije akakubwiza ukuri cyangwa se ubwenge niba inzoga zagabanutse kwambwira uti mu by'ukuri wemera Yesu burya akubwira ko amwemera icyaha umuntu yamenye Yesu atakora ni kimwe gusa ni icyo kutamwihakana amen icyo cyaha aho cyonyine atakora nicyo kinamusofa nicyo kituma azakizwa kubera ko nubwo yasinze ariko umutima we harimo kuko Yesu ni umwami n'umukiza nasinze ko byananiye gusuga byangoye ariko ndamwemera ndabona abapfanye agahinda ahubwo abapfanye agahinda hari n'indi kese y'umuntu ashobora kuvuga ati ese ko ari umwenda babwiye bati imbere Yesu cyangwa se n'umuhakana tugukiza ariko n'umwima tubakwica uzi ko ashobora kuvuga ati mva burya umutima w'umuntu niwe imana ikorana nawo cyane hari umuntu ushobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane akaba yavuga ibyo atemera kugira ngo yakize amagara ye ariko imana rero umutima akaba atuva nubwo avuze kuri ariko umutima yemera Yesu
abitewe nubwo batinye ko cyoca mu rusasu ariko bo ntabwo vuze na umuntu azakore gutyo ariko imana ikora n'umutima cyane ndabona bango icyaha umuntu kiri batakora nuko muri batarimo ko yakwihakana Yesu mu mutima we imbere ndavuga imbere bityo rero icyaha kizarimbuza abantu ni icyaha cyo kutizera Yesu cyonyine icyaha kizarimbuza abantu ni ukutizera none kizakiza abantu rero none ikintu kizakiza abantu ni ukwizera kugira ngo umwizera wese atagira gute ubu ikinyiranye ni ukuvuga ngo kugira ngo utamwizera wese ari imbuke cyo bivuga ni ukuvuga ngo Yesu ni ikibazo Yesu aturi imbere nk'ikibazo kandi nk'igisubizo Yesu ni ugiye kuba ikibazo ndabitangaje hagiye kuzaba urubanza rw'abanyabyaha ikibazo kigiye kuba Yesu ntimushakire ahandi ntimushakire mu mayoga ntimushakire mu byaha bitandukanye ikibazo kigiye kuba Yesu kuki utamwemeye kuki bamukubwiye kuki utamwemeye ikibazo bikabihanye no kutizera bikabihanye no kurimbuka kujya mu mwizera wese atagira gute bene data bareke twe kurimbuka twe kurimbuka hanyuma kandi abizeye umwami Yesu dufata umwanzuro wo kumwubaha donc kumwizera ni byiza kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza ni byiza tukagira ibyaha byacu byose ubwo ni urufatiro rukomeye tugomba kuba dufite twese noneho nyuma y'aho ngaho tugenda tumwubaha amen tugiye gusenga Imana niba ufite Yesu umugingo bwawe itoze usaba Imana yagufashe kugenda umwubaha twabonye ko ibanga ryo gukizwa neza ni ugusenga ujya tudasenze twamera nk'abandi umaze nk'ukwezi udasenga umaze umwaka udasenga waba wakamutse nta n'ibyaha utakora hasimbizi niyo hari byasigara utabikoze burya dukizwa twese no kwegera Imana tugasenga burya gusenga rero niryo banga ryo kugira ngo ubashe urugendo turimo iyo usenga bituma kamere y'Imana iri muri wowe igira yemererwa gukora muri wowe kuko burya kamere y'Imana nyine nk'uko nabivuze dufite tumeze nk'abaribitire kamere y'Imana nitwe dutuma ikora cyane cyangwa ikora buhoro bitewe n'uburyo yemereye kuko Imana ntivumbwa rero tureke Imana ikorere muri twebwe tureke umwuka wera muri twebwe akore cyane kugira ngo tubashe kugenda tunesha tuva mu bwiza tujya mu bundi tuva mu bwiza tujya mu bundi hanyuma Imana izavuge twiteguye neza turi mu kigero cyiza cyo kuzamuka dufite n'amakamba dufite imirimo myiza kandi imbere y'Imana rwose twemewe neza ntacyo tugawa tugiye gusenga Imana mwami Yesu turagushimiye kubwira ijambo ni ijambo abantu benshi bavugaho harimo byinshi yenda abantu badasobanukiwe ariko umwuka ndamusabye kugira ngo asobanurire abantu ibijyanye n'agakiza yongere yibutse abantu ko Yesu wenyine ni utanga agakiza k'Imana ko amaraso ye yonyine ni yavanaho ibyaha kandi ko iyo umuntu yizeye Yesu umwami n'umukiza akenya ibyaha byo byose yaduka mu gitabo cy'ubugingo kandi ko kamera y'Imana ije muri uwo muntu ari neza izamuzamura ikamugeza mu ijuru mwami Yesu dusabira ijambo umuntu wese uzabyumva azamugirira akamaro mu izina rya Yesu amen